Yesu Kristo akuzwe bana, Yesu ni muzima, Yesu aragukunda, Yesu arashaka ko wishima, seka kuko Yesu ni muzima. Bana Yesu ni muzima, Yesu Kristo yarapfuye arazuka, Yesu Kristo, Yesu Kristo. Mu izina rya Nyagasani Yesu dushobora kwishima by'ukuri. Mu izina rya Nyagasani Yesu ufite agahinda karakira. Mu izina rya Nyagasani Yesu tuva mu byaha. Mu izina rya Nyagasani Yesu dukura abandi mu byaha. Mu izina rya Nyagasani Yesu duhabwa Roho Mutagatifu. Mu izina rya Nyagasani Yesu Kristo tukita Imana Papa, tugasenga tuvuga ngo Papa, Papa uri mu ijuru, cyangwa ngo Dawe uri mu ijuru, cyangwa se gusa ngo Papari, Papa ushobora byose. Nibyo rero Yesu twigisha kuri iki cyumweru bana, cyumweru cya 14 cya 14 gisanzwe mu mwaka wa liturujiya A. Yesu Kristo arimo arakubwira ngo ishime, unezerwe mwana, ishime unezerwe mwana, ishime unezerwe mwana. Ushobora kwibaza ati ariko se kubera iki ngomba kwishima? Kuko Yesu agukunda, kuko Yesu Kristo muri kumwe, kuko Yesu Kristo yazutse, kuko Yesu Kristo ari we mutegetsi, kuko Yesu Kristo ari Nyagasani. Ishime unezerwe mwana, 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 kuko Yesu Kristo ari Nyagasani. Seka mwana, kuko Yesu Kristo ari Nyagasani. Seka mwana, kuko Yesu Kristo ari Nyagasani. Ibyishimo rero mwabana mu ni intwari ikomeye yo gutsinda amashitani. Mu rugo iwanyu kwirukana amashitani y'agahinda, y'imijinya, yo kurakara, wowe wishima, ariko wishimira muri nde? Muri Nyagasani Yesu, cyangwa se muri Roho we Mutagatifu, cyangwa mu Mana Data, muri Papari uhoraho. Yesu araguhamagarira kwishima, maze nawe ubwire mama wawe yishime. Mama seka, kuko Yesu Kristo ari Nyagasani. Papa seka, kuko Yesu Kristo ari Nyagasani. Yesu Kristo ni Nyagasani ni ukuvuga iki? Agenga byose, kandi we ni urukundo, nta muntu yanga, agirira abantu bose neza, kandi akarinda ababi kugirira neza, kugirira nabi abeza. Yesu Kristo rero akurinze umwijima, ntugatinye. Yesu Kristo muri kumwe. Ushobora kwihandagaza ukavuga uti njyewe ndi kumwe na Yesu Kristo, nta kizanshobora, nta uzanshobora, ndi muri Yesu Kristo, nta uzanshobora, ndi muri Yesu Kristo, nta uzanshobora.
ndi muri Yesu Kristo nta uzanchobora eh gira ro papa wa waseke gira mama wa waseke gira abandi bana baseke ariko impamvu yo guseka impamvu yo kwishima ibe Yesu seka kuko Yesu Kristo ari nyagasani seka kuko Yesu Kristo ari nyagasani umuntu rero yababaye amashitani aramwibasira agahinda akarakara hagi ibintu bibiwe kureba mu maso y'umuntu warakaye yewe we mwana ntukarakare uyu hora wishimye wisekere barako yeza gukunda seka mwana yeza aragukunda Yesu Kristo ni nyagasani kugira ngo rero ugire ibyo byishimo ni by'abantu nyine bari muri Yesu abantu bafite roho mutagatifu abantu batewe n'irari rya nkuko mu isomo rya kabiri babitubwira bati kuko nimubaho mugengwa n'umubiri muzapfa ariko niba kubwa roho mucitse ku bikorwa by'umubiri muzabaho ibikorwa by'umubiri iyo umubiri wakubwiye ngo mukubite baragukubise nawe umukubite ariko ngo biriya biryo wabyibye ngo mama watari bubiguhe ko ari bya buhinja ariko wari isukari ko ntayo bari buguhe ngo yirye icyo kintu kikubwira guha umubiri wawe ibyo Yesu Kristo atakugaburiye ibyo mama wawe ataguhaye mu izina rya nyagasani Yesu icyo kintu ni cya sekibi iyo umaze rero gukora gutyo uburi ibyishimo ntushobora kongera guseka cyangwa se abongabo bakubwira ngo hari agakino tugiye gukina ngo twambaye ubusa iyo mikino yo kwambara ubusa n'imikino nyabaki iyo mikino ni ya sekibi iyo mikino ntituma umuntu agira ibyishimo ntushobora guseka wakinnye imikino nk'iyo y'ikuzimu abikuzimu nibo batambara urabyumva abo mu ijuru bambaye Yesu naho abo mu kuzimu kwa sekibi bambaye ubusa ushatse kukwambika ubusa wese umubwira uti ngenda uwa Yesu ngenda uwa Yesu Kristo nambaye Kristo Yesu ibyo rero bituma ugira akanyamuneza wishima ugaseka kubera ko Yesu Kristo uri uwa Yesu Kristo bityo roho mutagatifu akaba gutuyemo reka rero bana dusabira isi yose kuyoborwa na roho mutagatifu aho kuyoborwa n'irari ngo narakaye warakajwe n'iki kurakara kubera iki nababaye mfite agahinda ariko se ako gahinda nakiki ko Yesu agukunda seka Yesu ari kumwe nawe roho wazuye Kristo Yesu mu mapfuye nasendere ku isi ngwino roho mutagatifu mu izina rya Yesu reka dusenge maze roho mutagatifu amanukire ku rugo rwacu kuri twebwe ubwacu maze abantu bose baseke ngwino roho mutagatifu mu izina rya Yesu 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 imitima uyisukure maze kubera icumbi ngwino roho mutagatifu duturemo uture mu bana bose uture mu bantu bose mu izina rya Yesu Oh, Imana, ngwino, utuvugurure.
uri mitima uyesu ku mazikuveri chumbi Ngwino roho mutagatifu mu izina rya Yesu ngwino roho mutagatifu mu izina rya Yesu ngwino roho mutagatifu mu izina rya Yesu bana rero iyo umuntu afite roho mutagatifu mu mutima we arasenga maze ntabwira imana ngo mana uri imana uri imana ushobora byose uri ibyo navyo ni amagambo meza ariko kubwira imana ngo ni papa wawe yewe we urukundo rwawe ruhita rumanuka rukakuzura Timana uri papari. Yewawe. Uri papari mana. Na chonza mfite papa. Papa wanje ni mana. Isho wara vjose. Uhora ho. Hmm? Mwuniru umuchirisi tufite rohomu tagativu. Asenga vugati. Mana data. Changwa segusa. Dawe. Papa. Kukwa huri hosura mubwira kumva. Uko niko Yesu yatwigishije kandi nibyo roho mutagatifu akora muri twe nkuko nyine wabisanga nibaruwa yandikiwe abanyaroma mutwe wa 8 murongo wa 14 kugera kwa 17 cyangwa mu ibaruwa yandikiwe abanyagalati umutwe wa 4 murongo wa 4 kugera kwa 8 uwo roho mutagatifu yadusendere twishimira gusenga tuvuga ngo dawe uri mwijuru ari papa wa ubwira ntuzongereho kuvuga ngo ne Nta muntu ugufasha ngo barakwanga urukundo rwa papa wawe mu ijuru ruraguhagije papa dore ibi nibi yubwira so wo mu ijuru papa wo mu ijuru we arakumva igihe cyose ariko uje umwita papari papa mana uri papa ndagukunda papa mana yanjye agisengesho ryiza Yesu niko twigisha rero. Yesu niko twigisha. Kandi umuntu akabikora n'ibyishimo. Ntabwo amasengesho abantu basenga bakambije agahanga. Wagira ngo hari ibintu birimo kubarya. Senga wishimye. Dawe uri mu ijuru izina ryawe ryubahwe. Dawe uri mu ijuru izina ryawe ryubahwe. Dawe abba data papa papari uri papa wa Yesu nange uri papa wanje mani shobora byose uri papa yige gisenga re wita papa kandi umuntu nasenga avuga mana gusa uje umubwira ariko iyo mana ni na papa yite papa maze avuga ati mana data Cyangwa mana papari umuntu rero roho mutagatifu ahita arushaho kumugira uwe kuko ni Yesu Kristo ubwe ububwiye se avugiye muri uwo muntu noneho rero reka dusoze dusabira abantu bose kugira ngo bagire ibyishimo sabira papa wawe yishime abo mu bana bishime ibintu byose bibabuza kwishima bisenyuke kugira ngo Yesu akuzwe muri bo roho mutagatifu rero bidufashemo ngwino roho mutagatifu mu izina rya Yesu ngwino dusengere mu mana roho mutagatifu we buri mwana gusenga maze isengesho rye rigakiza mama we papa we abo babana agahinda ngwino roho mutagatifu mu izina rya Yesu Gino roho mutagatifu Gino roho mutagatifu Gino roho mutagatifu Gino roho mutagatifu Gino roho Mutagat
gifu yabungubira no mutaratibu yatujemo noneho tujye gusabira abandi wowe rero rambura ibiganza byawe kuri mama wawe cyangwa kuri papa wawe cyangwa kuri murumuna wawe hano ku mutwe maze usenge dusenge hamwe kugira ngo yeza mukize niyanga kumukoraho ibiganza bishyire hejuru gusa umwerekejeho kugira ngo ubashe bwa Yesu bumujyeho ubashe bwa Yesu bumujyeho bunyuze mu biganza byawe kuko Yesu yakuzuye era muri biganza rero mwana werekeje kuri mama wawe kuri murumuna wawe kuri papa wawe maze dusenge ngenda mvuga wowe usubiramo nyagasani Yesu muhumugisha Yesu mukize Yesu mukiza gahinda Yesu muhe kwishima Yesu mukize indwara Yesu mwirukane mwa mashitani Yesu nyagashani Yesu kiza uwo ndimo gusabira uyu nguyu kanaka Yesu mukize Yesu muhere wawe mutagatifu Yesu maze ashobore kuvuga izina ryawe Yesu no kwishimira muri wowe Yesu no muri roho wawe mutagatifu Yesu urakoze Yesu noneho hamwe n'abo bantu twese tugiye kuvuga izina rya Yesu tuvuga ngo Yesu Kristo uri nyagasani. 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 Noneho rero turirimbe tubwira Yesu gusa. Tuvuga Yesu gusa. Yesu gusa. Izina rikiza ritanga umunezero, ritanga ibyishimo, ritanga roho mutagatifu tugira abana ba Data uhoraho. Yesu. Noneho duherekejwe n'umuziki. Yesu. Nyagasani Yesu, kiza indwara zose muri aba bana bose bakurikira iki kiganiro, bahe kwishima Yesu, sekibi w'agahinda, sekibi w'umujinya,
seki mwinge sombi z'ubusambanye cyangwa zo kwiba ibiryo cyangwa se zo gutukana ndakwirukanye mu izina rya nyagasani Yesu va muri abo bana ajya munsi y'umusara wa Yesu Kristo mu kuzimu munyenga ntuzigera ugira ugaruka mu bibaho Yesu we umugisha abana bawe umugisha ababyeyi babo ingo zabo maze zitwikiriza amaraso yawe zirinde papa na mama babane mu mahoro aba bana nabo bana babarere babishimiye babakunze seki urwango mungo seki w'intonganya mungo abo bana bose barimo ndakwirukanye mu izina rya nyagasani Yesu jya munsi y'umusara wa Yesu Kristo ntuzigera ugira uwujya mu bibaho ntuzigera ugira ugaruka mu bibaho jya munyenga munsi y'umusara wa Yesu Kristo Yesu we fasha aba bana bose kuba mu ngo zifite amahoro papa na mama ntibazongere gutongana abantu ubwabo ntibazongere gutukana cyangwa kubeshyana kugirana amashyari baha umugisha Yesu babane bishimye baseka bakina mu izina ryawe baseka mu izina ryawe buzuye roho we mutagatifu nyagasani Yesu Yesu bakize indwara zose barwaye Yesu nyagasani Yesu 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 amaraso ya mutagatifu natembere mu yabo akize indwara zose amaze yavuye mu rubavu rwawe mutagatifu Yesu nakize indwara barwaye mu izina ryawe Yesu ingingo zawe nizikore kuzabo zizikiza Yesu nyagasani Yesu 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 nyagasani Yesu nabane namwe ushobora byose nabaho umugisha Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu Amen Yesu Yesu turangize rero tuvuga ko turi indabo za Bikira Mariya aba Yesu babari na Bikira Mariya utumva ko ari wa Bikira Mariya nuko atari n'uwa Yesu ambabarire rero turi aba Yesu kandi turi n'aba nyina mama wa Bikira Mariya niyo mpamvu turi indabo za Mariya twebwe abemera Yesu kuko korali ya Kigali ibiririmba kano kanya ngaho nimubyine rero Yesu Kristo turi indabo za Mariya Oh.